va mu ngo z'abana b'Imana wateranyije ababyeyi n'abana bavemo mu izina rya Yesu bavemo mu izina rya Yesu bavemo mu izina rya Yesu cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro abo wagize abasazi turabahoje mu izina rya Yesu tubahoje ubwenge bwabo cyane ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo ujya mu nyenga y'umuriro abo wateje imitwe idashira turabahoje mu izina rya Yesu cyane ujya mu nyenga y'umuriro va mu buzima bw'abana b'Imana bavemo mu izina rya Yesu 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 turakwimbiye mu izina rya Yesu wateranyije abavandimwe ntibakibana kivandimwe abana na ba nyirasenge ntibakibana turakurimbuye mu izina rya Yesu sekibi y'urwango turakwimbiye mu izina rya Yesu sekibi y'amatiku turakwimbiye mu izina rya Yesu tagatifu nagushwanyaguze Mikayeli mutagatifu nagukuremwo amaso Mikayeli mutagatifu nagucumutse Mikayeli mutagatifu nagucagaguriyemo cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro bamarayika barinzi bacu nibakurwanye bamarayika barinzi bacu nibakurohe bamarayika barinzi bacu nibakurohe mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro bamarayika bakuru Mikayeli Rafayeli Gaburiyeli nimurwanira bari hano ku ibanga ry'amahoro nimutsinde urugamba rwa Sekibi Sekibi yaboshye abantu Sekibi yaboheye abantu mu businzi Sekibi yaboheye abantu mu Yesu kiza uburwayi bunyuranye bwo mu bitsina ibisebe byo mu bitsina Nyagasani hari abishimagura mu bitsina ubakize Nyagasani kiza uburwayi bunyuranye bwo kwishimagura kiza ibisebe binyuranye ku mubiri byamaze kuba kanseri ubikize kiza ibisebe binyuranye Nyagasani hari abarwaye urukerera ku maguru ubakize Nyagasani kiza ibibyimba binyuranye byo ku mubiri Yesu mwiza Yesu kiza uburwayi bw'amaguru kiza uburwayi bunyuranye bwo mu mavi hari abadahina ingingo hari abadashobora kunama ngo bakore hasi ubakize Nyagasani ukatwigaragariza ubu kandi ukaba uri hano mu isakramentu ritagatifu ry'Ukaristiya na buri wese muri twe nitabere na koro utuyemo turagusingiza Yezu turagushengerera turagushimira ko waje muri twe koko rero arahirwa amaso yacu abona ibyo turuzi n'amatwi yumva ijambo ry'agakiza utubwira icyatumye umanuka mu ijuru ni twebwe no kugira ngo dukire shimirwa Yesu ni wowe soko y'ubugingo mu izuka ryawe watsinze urupfu udutangariza ubuzima turagusabye ngo umenye abatabwifitemo Yesu umukiza wacu menya abafite ububabare bw'umubiri utabare n'abugarijwe na roho mbi batabaza ububasha bwawe maze ubereke impuhwe zawe bakozeho ikiganza cyawe gikiza ubakingurire umutima wawe w'impuhwe bagarure ubuyanja komeza ukwemera kwabo bakingurira imitima yabo bakira urukundo rwawe bakingura imitima yabo bakira urukundo rwawe bayumvemo ibyishimo byo kwibanira nawe Nyagasani Yezu Yezu umukiza wacu Yezu mwiza Yezu w'i Nazareti Yezu kiza bakize kandi ubahe n'imbaraga zo kukubera abahamya kubw'ibikomere byawe bitagatifu bakize ibikomere byabo bakize uburwayi bwabo Nyagasani Yezu twizeye urukundo rwawe kubw'amaraso yawe matagatifu bakize umuze mu mibiri yabo nubwo nta mbuto z'isengesho ryacu tubona muri aka kanya turabikubwiye kuko tukwizera bakize umunabi mu mitima yabo bakize roho mbi izo arizo zose baha ubuzima bwuzuye Nyagasani
kubw'umubyeyi wawe Bikira Mariya wababaranye nawe igihe yari iruhande rw'umusaraba, no kubw'inkunga ye kuko wamuduhayeho umubyeyi, kiza abarwayi baraha, n'abadusabye kubasabira ubakize. Nyagasani Yesu, ububabare bwacu bwose warabwakiriye, ubushyira muri wowe, maze kubw'ibikomere byawe tugakizwa. Yesu mwiza, Yesu ukiza, tukwerekanye ukwemera abarwayi bose bari hano, n'abadusabye kubasabira, turagusaba ngo ubakize maze basubirane ubuzima bwiza. Girira ikuzo ry'Imana nzima, ukize abarwayi baraha, bahukwemera gukomeye n'urukundo rwirekuye, bakirana ubwuzu ingabire ubahera hano zose. Bongerera ubushishozi, babone ikuzo ry'izina ryawe mu bitangaza udahema kudukorera. Bahe guhumurirwa n'ubuntu bwawe, imitima yabo ihumurizwe n'ibimenyetso by'urukundo rwawe. Yesu mwiza, ibyo byose turabigusaba kuko uri Yesu, uri umushumba mwiza, twe tukaba intama zo mu bushyo bwawe. Tugushimiye ibyo ugiye gukorera muri buri wese muri abo barwayi. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze kuko urimo ukiza abarwayi muri aka kanya. Yesu, bakagusanga ubasanganiza impuhwe zawe, bakagukingurira imitima ukayuzuzamo urukundo rwawe. Urakoze Yesu kubera ibyo ukorera muri iri sengesho ryahariwe gusingiza izina ryawe, abantu bose bakirizwamo. Iri sengesho ryacu Yesu w'impuhwe nyinshi niri gutahe ku mutima, amaraso yawe matagatifu arihanagureho ubwandu bw'ubwirasi bwacu. Umusaraba wawe mutagatifu uguhuze n'abagutuye uburwayi bwabo n'abarwayi dusabira, maze umutima wawe w'umushumba mwiza uvugire kubwira isengesho mu mutima wa buri murwayi. amen. Yesu mwiza, izina ryawe risumba ayandi mazina. Yesu ugira impuhwe, icyubahiro, ibisingizo n'ikuzo ni ibyawe. Wowe ubana n'Imana Data mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Tugiye kwakira Yesu ugiye kuza dusanga, tumwitegure, tumwakirane ibyishimo, urukundo, tumwakirize igihe aje dusanga, tumwakirize urukundo, tumwakirize amashyi n'impundu byinshi. Turakwakiriye Yesu mwiza, abana bawe twaje, abana bawe tuguhanze amaso, abana bawe tugufitiye inyota yo kukubona no kukubona, tugutuye imitima yacu. Icyo ubona kitakunogeye ugikuremo Nyagasani. Aho unyura twiteguye kukwakira, ngwino dukize Nyagasani, ngwino duhe amahoro Nyagasani, ngwino duhe ibyishimo Nyagasani, ngwino duhe udukize uburwayi bwose. Yesu mwiza, Yesu nyirimpuhwe, tukweretse abarwayi bari hano, tukweretse abafite ibibazo binyuranye byo mu mutwe, kiza
uburwayi bunyuranye bwo mu mutwe nyagasani. Hari abababara umutwe igice cy'inyuma, bakize nyagasani. Kiza umutwe w'igice cy'imbere. Hari abaribwa umutwe uruhande rumwe, bakize nyagasani. Hari abumva ingoma mu mutwe, abumva injereri, abumva ibintu bibahuranye umutwe nyagasani, bakize. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amaso, Yesu. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amaso, bakize nyagasani. Hari abahumye, hari abafite ibibazo byo kuribwa mu maso bakayabyiringira, abumva umucanga mu maso, ababona ibikezikezi, abo bose nyagasani bari imbere yawe ngo bakize. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amatwi, kiza nyagasani ubupfamatwi, kiza abumva injereri mu matwi, abaribwa mu matwi, abafite amatwi abira, abo bose bari imbere yawe Yezu ngo bakize. Kiza uburwayi bunyuranye bwo mu kanwa, hari abarwaye ishinya, hari abarwaye amenyo, hari abakanja bakababara, hari abanuka mu kanwa, abo bose Yezu bari imbere yawe ngo bakize. Kiza uburwayi bunyuranye bwo mu kanwa nyagasani. Kiza ibisebe byo mu kanwa bituruka ku byuririzi by'indwara zinyuranye, bakize nyagasani. Kiza uburwayi bw'ubuhumekero nyagasani. Kiza za njine zateje ibibyimba mu muhogo, uzikize nyagasani. Anjine z'uruhererekane rw'imiryango, asima y'uruhererekane rw'imiryango, bakize nyagasani. Kiza agatuza, ababara agatuza, ababara umugongo, agatuza n'umugongo bituruka ku mvune, ubukize nyagasani. Hari abagize impanuka z'imodoka, abagize impanuka za moto n'amagare, hari abahubutse mu biti, hari abanyereye baragwa, abo bose barababaye nyagasani, baje kugusaba ngo bakize imvune. Kiza imvune zinyuranye, imvune z'amaguru, imvune z'amagufwa, bakize nyagasani. Imitsi yikanze, abo bose bari imbere yawe Yesu baragusaba ngo bakize. Kiza imigongo yizanye, abarwayi za neri z'umugongo, ubakize nyagasani. Abatangiye kurwara za pararize kubera umugongo, ukize izo pararize nyagasani. Yesu, Yesu. Kiza rubaga impande nyagasani, abakuze bayirwaye ubakize nyagasani. Yesu mwiza. Kiza uburwayi bw'impyiko, hari urwaye impyiko imwe, uyikize nyagasani. Hari impyiko zombi zamaze gufatwa, abo bose bari imbere yawe bakize nyagasani. Hari abatangiye kujya kuri diyarize nyagasani, ndetse nta n'ubushobozi bafite, baragusaba ngo bakize. Uvuga ijambo rimwe gusa nyagasani, izo mpyiko zikire, za diyarize zihagarare, maze abantu batangare kuko uri umukiza nyagasani. Vuga ijambo rimwe nyagasani, abarwaye impyiko zijya kuri diyarize bakire. Yesu, Yesu. Kiza umuvuduko w'amaraso, kiza diyabete. Yesu. Hari abari ku kigero cyo kwitera inshinge, hari abakiri ku binini, abo bose bari imbere yawe Yesu baragusaba ngo ubakize, ubagirire neza, batangire umwaka bishimye nyagasani. Yesu mwiza. Hari abasezerewe kwa muganga, abaganga baramubwira ngo hasigaye ni ugutegereza Imana. Uri hano Yesu, niwe bategereje, wavuga ijambo rimwe bagasubirana ubuzima. Tuguhanze amaso nyagasani, tukweretse abarwaye indwara zidakira, abarwaye sida. Hari abari hano bafashe icyemezo cyo kubabarira abazibateye, ubakize nyagasani. Hari abagabo baziteye abagore babo nyagasani, abagusabye imbabazi bagasaba imbabazi, ubakize, ubakirize abana, ubasubize ibyishimo mu miryango nyagasani Yesu. Hari abarwaye kanseri zinyuranye, kanseri y'amaraso, kanseri y'amagufwa, kanseri zinyuranye zo mu nda, kanseri zinyuranye z'uruhu, ibibyimba byamaze kuba kanseri, kanseri y'umwijima, kanseri y'inkondo y'umura, kanseri ya nyababyeyi,
izo kanseri zose abana bawe bari hano, hari n'abadutumye kubasabira barwaye bene ubwo burwayi. Abo bose turabagutuye Yezu, uri umushumba mwiza, umenya intama zawe, izitameze neza ukazomora, izakomeretse ukazivura, maze intama zawe zigasubirana ubuzima. Tuguhanze amaso, turi intama zo mu bushyo bwawe, turi intama uragiye, harimo izavuye mu rwuri, harimo ibirura byamaze kuvuna, uzomore uzishyire ku rutugu, n'izawe Nyagasani. Izi ntama ziri hano ni izawe Nyagasani, ari ziri muri uru rwuri ndetse n'izitari hano urazizi zose, ubakize Nyagasani. Yezu ugwa neza, kiza ibibyimba byo mu nda, kiza ibibyimba byo mu gifu. Hari abarwaye kanseri yo mu gifu, Nyagasani ubakize, bakize Nyagasani, baragusaba ngo ubakize. Hari ibibyimba binyuranye biri mu nda, ibibyimba byo muri nyababyeyi, ibibyimba bibuza gusama, ubikize Nyagasani. Yezu ugwa neza, kiza ubugumba bunyuranye, kiza ubugumba bunyuranye Nyagasani. Hari ubwatewe n'abantu, buturuka ku barozi, buturuka ku miryango twavutsemo n'iyo twashatsemo, abatuwe ibigirwamana, inda zikajya zifata zikavamo. Abo bose turabasabira Nyagasani, izo roho mbi za karande zikize, zituma abagore batabyara, abarozwe, abazinzwe n'abantu, vuga ijambo rimwe Nyagasani, maze ubazingure bongere basame babyare, maze bazaze kugutura abana hano ku ibanga ry'amahoro. Dusonzeye kubona impinja hano, turagusabye Yesu, wongere uduha abana tugusaba. Wite ku bana bawe, hari abamaze imyaka 5 bagitegereje, hari abagejeje ku myaka 10 bagitegereje, hari abagitegereje ku myaka 20, hari abagitegereje Nyagasani uruhanga rwawe, kubona ikuzo ryawe, bageze ku myaka 25, hari n'abari kwegereza 30, ntabwo baracika intege, baracyagutegereje Nyagasani ngo batere ibyishimo. Niwe duhanze amaso, uvuga ijambo rimwe gusa Nyagasani, maze usetse abana bawe nk'uko wasekeje Elizabeth agize imyaka 90. N'uyu munsi wadusetsa, maze Nyagasani ugatanga urubyaro. Yezu, kiza uburwayi bunyuranye bwo mu bitsina, ibisebe byo mu bitsina Nyagasani. Hari abishimagura mu bitsina, ubakize Nyagasani. Kiza uburwayi bunyuranye bwo kwishimagura, kiza ibisebe binyuranye ku mubiri, ibyamaze kuba kanseri ubikize. Kiza ibisebe binyuranye Nyagasani. Hari abarwaye urukerera ku maguru, ubakize Nyagasani. Kiza ibibyimba binyuranye byo ku mubiri. Yezu mwiza, Yezu, kiza uburwayi bw'amaguru, kiza uburwayi bunyuranye bwo mu mavi. Hari abadahina ingingo, hari abadashobora kunama ngo bakore hasi, ubakize Nyagasani. Hari abadahina amaguru, badashobora gupfukama ngo bagusenge Nyagasani, bakize Nyagasani. Hari abadashobora gukoma amashyi kubera ko babara amaboko, bakize Nyagasani. Hari abadashobora gukora urugendo rurerure, ubakize Nyagasani. Yesu, kiza ibikomere, kiza ibikomere binyuranye Nyagasani. Kiza ibikomere bya jenoside, kiza ibikomere by'urwango, kiza ibikomere by'urushako, kiza ibikomere by'abana bavutse batifuzwa n'ababyeyi, kiza ibikomere abana banze kwakirwa mu muryango bafite, kiza Nyagasani. Kiza ibikomere byo kubeshyerwa, kiza ibikomere byo gutereranwa, kiza ibikomere binyuranye Nyagasani. Uri umushumba mwiza, uri umushumba mwiza, uri umushumba mwiza. Tukweretse abadutumye kubasabira, abafite ubukwe baratubwiye ngo tubasabire bazagira ubukwe. Hari abasore n'abahungu bafite urukundo gusa, ariko nta kindi bafite imbere n'inyuma. Baragusaba ngo bacire inzira Nyagasani, maze uzabaha ibyishimo muri uyu mwaka dutangiye. Utwumve Yezu.
yesu yesu turemera kuri hano yesu turemera kuri gukora kuri buri wese ni wowe yesu turemera kuri gutanga ubuzima yesu turemera kuri gutanga ibyishimo yesu turemera kuri guhindura amateka nyagasani yesu turemera kuri gutembera mu buzima bwawe turemera kuri kugira impuhwe turemera kuri guhindura abanyabyaha turemera kuri guhindura kamere zidahinduka turemera kuri koroshya kamere zikomeye nk'amabuye yesu tugufitiye icyizere abantu badufashe bamanura imitaka rwose mwihangane mufunge imitaka abantu babone yesu izuba ry'isaha imwe ntacyo ridutwara twihangane dufunge imitaka keretse umuntu ufite uruhinja wenyine ariko abandi twihangane dufunge imitaka turagushimira ko watugize abatoni turagushimira ko watugize abana b'Imana turagushimira ko watwambitse ubwiza bw'Imana turagushimira ububasha waduhaye turagushimira ko wadutoye turagushimira ko waduhaye Yesu uri mwiza ni ukuri uri inshuti nziza nyagasani kubera ko turi abatoni kubera ko wadutoye ukadutoranya turi imbere yawe ngo tugusabe waduhaye ububasha bwo gutegeka se waduhaye ububasha bwo kurimbura se mu izina rya yesu byibukira igiciro uri ikivume kuko utigeze wubaha Imana uri igiciro kuko utigeze wumva Imana twahawe ububasha bwo kugutegeka mu izina rya yesu va mu bari hano bose ni abatoni b'Imana mu izina rya yesu va mu bwenge bwabo va mu mitima yabo va mu marangamutima yabo turagutegetse mu izina rya yesu turakurimbuye yesu ni wowe sekibi va mu bwenge bw'abana b'Imana bavemo mu izina rya yesu va mu marangamutima yabo va mu mitima yabo va mu buzima bwabo sekibi genda ujye mu nyenga y'umuriro turagutegetse mu izina rya yesu genda ujye mu nyenga y'umuriro genda ujye mu nyenga y'umuriro mu izina rya yesu turagutegetse genda ujye mu nyenga y'umuriro twahawe ububasha bwo kukurimbura twahawe ububasha bwo kukwirukana twahawe ububasha bwo kugutegeka turagutegetse mu izina rya yesu twisunze umutima utagira inenge ya Bikira Mariya twisunze ububasha Bikira Mariya yahawe na rurema Bikira Mariya yahawe ububasha bwo kukurimbura Bikira Mariya yahawe ububasha bwo kukumena umutwe turi abana ba Bikira Mariya twisunze ububyeyi bwe twisunze kumvira kwe mu izina rya yesu turagutegetse va mu bana b'Imana bavemo mu izina rya yesu aba wicisha agahinda bavemo mu izina rya yesu sekibi va mu bana b'Imana bavemo mu izina rya yesu bavemo mu izina rya yesu abo baboheye mu busambanyi turababohoje mu izina rya yesu abo baboheye mu businzi turababohoje mu izina rya yesu abo baboheye mu busambo turababohoje mu izina rya yesu abo baboheye mu bupfumu turababohoje mu izina rya yesu genda ujye mu nyenga y'umuriro genda ujye mu nyenga y'umuriro genda ujye mu nyenga y'umuriro nta bubasha ufite mu batoni b'Imana nta bubasha ufite mu bana b'Imana sekibi bavemo abo wateje kurwara amaguru bavemo mu izina rya yesu abo wateje imigongo bavemo mu izina rya yesu sekibi bavemo abo wicishije ubukene bukabije ufunga akazi kabo turakabahoje mu izina rya yesu va mu mikorere yabo va mu kazi bakora bavemo mu izina rya yesu kavemo mu izina rya yesu va aho dukorera nta bubasha uhafite va mu kazi dukora nta bubasha ufite va mu mirima yacu va mu matungo mu izina rya yesu tubohoje imitungo wanyaze turayibohoje mu izina rya yesu genda ujye mu nyenga y'umuriro ubasha
gukoresha abantu gukora icyaha turaburimbuye mu izina rya Yesu. Ubasha bw'amarozi turaburimbuye mu izina rya Yesu. Ubasha bwo guterekera turaburimbuye mu izina rya Yesu. Ubasha bw'abapfumu turaburimbuye mu izina rya Yesu. Genda ujya mu nyenga y'umuriro, genda ujya mu nyenga y'umuriro, sekibi ujya mu nyenga y'umuriro. Wabujije ingo nyinshi amahoro, sekibi utanya abashakanye turakurimbuye mu izina rya Yesu. Turakurimbuye mu izina rya Yesu. Va mu ngo z'abatoni b'Imana, va mu ngo z'abakristu, va mu ngo z'abana b'Imana wateranyije ababyeyi n'abana. Bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu. Genda ujya mu nyenga y'umuriro, genda ujya mu nyenga y'umuriro. Abo wagize abasazi turababohoje mu izina rya Yesu, tubahoje ubwenge bwabo. Genda ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo. Ujya mu nyenga y'umuriro abo wateje imitwe idakira turababohoje mu izina rya Yesu. Genda ujya mu nyenga y'umuriro va mu buzima bw'abana b'Imana. Bavemo mu izina rya Yesu, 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 bavemo mu izina rya Yesu. Wateranyije abasengeraga hamwe turakurimbuye mu izina rya Yesu, turakurimbuye mu izina rya Yesu. Wateranyije abavandimwe ntibakibana kivandimwe, abana na ba nyirasenge ntibakibana. Turakurimbuye mu izina rya Yesu. Sekibi y'urwango turakurimbuye mu izina rya Yesu. Sekibi y'amatiku turakurimbuye mu izina rya Yesu. Jyana amatiku yawe, jyana amazimwe yawe, jyana amacakubiri yawe mu izina rya Yesu Kristo. Turakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Turakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Turakurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Turakurimbuye. Kwisuza ubutasoba mu cyaha bwa Bikira Mariya, kwisuza umutima utagira inenge wa Bikira Mariya. Genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro. Mikayeli mutagatifu nagushwanyaguze, Mikayeli mutagatifu nagukuremwo amaso, Mikayeli mutagatifu nagucumutse, Mikayeli mutagatifu nagucagaguremo. Genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro. Bamarayika barinzi bacu nibakurwanye, bamarayika barinzi bacu nibakubohe, bamarayika barinzi bacu nibakubohe mu nyenga y'umuriro. Genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro. Bamarayika bakuru Mikayeli, Rafayeli, Gaburiyeli nimurwanire abari hano ku ibanga ry'amahoro. Nimutsinde urugamba rwa Sekibi. Sekibi yaboshye abantu, Sekibi yaboheye abantu mu businzi, Sekibi yaboheye abantu mu busambanyi. Mucagagure iyo migozi, tubohoje abana b'Imana. Genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro. Nta bubasha ufite mu bana b'Imana, nta bubasha ufite mu bana b'Imana. Genda ujye mu nyenga y'umuriro. Sekibi ujye mu nyenga y'umuriro, Sekibi ujye mu nyenga y'umuriro. Va mu bana batazi ibiyobyabwenge, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu. Va mu rubyiruko watoje ubusambanyi, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo, bavemo mu izina rya Yesu, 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 bavemo mu izina rya Yesu. Genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro. Aba wagize ba mayibobo turababohoje mu izina rya Yesu, turababohoje mu izina rya Yesu. Basubire mu miryango yabo, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu, bavemo mu izina rya Yesu. Va ku misozi dutuyeho, va mu baturanyi bacu, va mu nshuti zacu, va mu bavandimwe bacu, va mu bavandimwe bacu, bavemo mu izina rya Yesu. Sekibi y'urwango turakurimbuye, turakurimbuye mu izina rya Yesu, turakurimbuye mu izina rya Yesu. Abazimu n'abazimukazi turabirukanye, abazimu n'abazimukazi tubarose mu nyenga y'umuriro, abazimu n'abazimukazi tubirukanye mu nyenga y'umuriro. Mujye mu nyenga y'umuriro, mujye mu nyenga y'umuriro, mujye mu nyenga y'umuriro, mujye mu nyenga y'umuriro. Abo mwagize abasazi turababohoje, abo mwabaze turababohoje mu izina rya Yesu. Turabarimbuye mu izina rya Yesu, turabarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Turabarimbuye mu izina rya Yesu Kristo, turabarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Turabarimbuye. Genda ujye mu nyenga y'umuriro. Sekibi, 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 va mu bana b'Imana, va mu bana b'Imana. Nta bubasha bafiteho, twaratowe, twaratowe, twaracunguwe. Genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro, genda ujye mu nyenga y'umuriro. Va mu mitima y'abana b'Imana, va mu bwenge bw'abana b'Imana, va mu bitekerezo by'abana b'Imana, va mu marangamutima y'abana b'Imana.
y'Imana bavemo mu izina rya Yesu bavemo mu izina rya Yesu bavemo mu izina rya Yesu abo baboheye mu bushomeri turababohoje mu izina rya Yesu abo wicishije agahinda turababohoje mu izina rya Yesu imitungo wanyeze turayibohoje mu izina rya Yesu cyane ijya mu nyenga y'umuriro cyane ijya mu nyenga y'umuriro cyane ijya mu nyenga y'umuriro va mu kazi dukora va mu buzima bwacu va mu ngo zacu va mu baturanyi bacu bavemo mu izina rya Yesu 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 ubasha bw'amarozi turaburimbuye ubasha bwo guterekera turaburimbuye ubasha bw'abasimu n'abazimukazi turaburimbuye cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro kubw'ububasha Yesu yaduhaye kubw'ububasha bwa kiliziya turakurimbuye mu izina rya Yesu kubw'ububasha bwa kiliziya turakurimbuye mu izina rya Yesu kubw'ububasha bw'amahame y'ukwemera turakurimbuye mu izina rya Yesu cyane ujya mu nyenga y'umuriro umurara mutagatifu n'ugutwiki umurara mutagatifu n'ugushwanyaguze umurara mutagatifu n'ugutwiki cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro sekibi ujya mu nyenga y'umuriro sekibi ujya mu nyenga y'umuriro sekibi y'amatiku cyane amatiku yawe cyane amazina yawe cyane ubukene bwawe cyane indwara zawe mu izina rya Yesu turakurimbuye wabujije abantu benshi kubyara mu izina rya Yesu Kristo turakurimbuye cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo turakurimbuye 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 abawicishije inzara turababohoje mu izina rya Yesu Kristo turakurimbuye cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro abo bakuye ku biryo bimwe na bimwe turakurimbuye mu izina rya Yesu ububasha ukoresha turaburimbuye ububasha ukoresha turaburimbuye mu izina rya Yesu ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo ujya mu nyenga y'umuriro va mu bwenge bwacu mu izina rya Yesu Kristo ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro cyane ujya mu nyenga y'umuriro uri sekibi uri ikivume Yesu yaragutsinze Yesu yaragutsinze Yesu agutsindiye ku musozi w'ibanga ry'amahoro Yesu agutsindiye ku musozi w'ibanga ry'amahoro cyane ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo Yesu yaragutsinze cyane ujya mu nyenga y'umuriro yagutsindiye mu butayu yagutsindiye ku musaraba yagutsindiye muri Getsimani n'aka kanya aragutsinze n'aka kanya arakurimbuye cyane ujya mu nyenga y'umuriro sekibi sekibi ukuramwa abantu mu buryohe bw'isengesho ububasha ukoresha turaburimbuye ububasha ukoresha turaburimbuye cyane ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Kristo turagutegetse jya mu nyenga y'umuriro sekibi ujya mu nyenga y'umuriro sekibi ujya mu nyenga y'umuriro nta bubasha ufite turi abatoni b'Imana twaracunguwe Yesu yaraducunguye nta bubasha udufiteho nta bubasha udufiteho cyane ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu cyane ujya mu nyenga y'umuriro mu izina rya Yesu Yesu Kristo ubasha waduhaye Yesu Kristo niwe waduhaye ubasha bwo kwirukana niwe waduhaye ubasha bwo gutegeka mu izina ryawe niwe waduhaye ubasha bwo kubohoza ababoshye niwe waduhaye ubasha bwo gusubiza ubuzima babunyaze niwe waduhaye ubasha bwo gutanga ibyishimo bwo gutanga amahoro abari hano bose batahana amahoro abari hano bose batahana ibyishimo abari hano bose batahana ubuzima abari hano bose batahana ubwenge n'ubuhanga mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu sekiburi igicibwa mu izina rya Yesu Kristo turakurimbuye turi abana b'Imana turi abatoni b'Imana Yesu yaraducunguye nta bubasha ufite sekibi nta bubasha ufite nta bubasha ufite tubohoje ingabire waboshye tubohoje ababoheye ikuzimu turababohoje mu izina rya Yesu turababohoje mu izina rya Yesu tubohoje ibyo wajyanye byose mu izina rya Yesu Kristo turakurimbuye n'umugabo ubishatse wanyiza uri mwiza Yesu ubishatse wanyiza uri umukiza uri umushobora byose niwe duhanze amaso
niwe twiringiye ubishatse umushumba mwiza ngwino dukize ibikomere ubishatse wanyizwa ubumuga bwose bwa roho ubitwa ngwino duhe n'umugore ubishatse yo kubabarira Nyagasani tanga ingabire y'amahoro ubishatse nyinshi zibuza amahoro umva isengesho ry'abagore bariho basabira abagabo babo muri aka kanya hari benshi bari gusaba amahoro mu ngo zabo ubishatse mu gitondo zikazima baje gusaba amahoro kuko nayo bafite kandi batubwiye ko aha hantu hari ibanga ry'amahoro bari kubona ibyo bantu barisakaza ayo mahoro yinjire mu bagabo babo ayo mahoro yinjire mu bana ayo mahoro akura ikibi cyose mu muryango yabo umva isengesho ry'abagusaba amahoro Nyagasani hari abagusaba amahoro y'umutima batanga amahoro y'umutima Nyagasani tanga amahoro y'umutima Nyagasani hari urubyiruko rwo gusaba amahoro y'umutima hari abagore bari kugusaba amahoro y'umutima hari abagabo bari kugusaba amahoro y'umutima hari ingo zazanye ziri gusaba amahoro babyumvikanyeho baje gusaba amahoro izo ngo uzakire Yesu maze uzihe amahoro hari abana bari hano baje gusabira iwabo baje gusabira ababyeyi babo ngo bunge ubumwe abo bana basabira ababyeyi babo kugira ngo bunge ubumwe amahoro aboneke mu rugo turagusabye Yesu umva isengesho ry'abo bana umva isengesho ry'abo bana baje gusabira ababyeyi babo maze ubahe amahoro hari ababyeyi bari hano baje gusabira abana amahoro abagarure mu cyiza bareke ingeso bareke ikibi bongere bimike icyiza bagirire impuhwe Nyagasani bahaye amahoro hari abari gufata ibyemezo bishya by'ubuzima abari gufata ibyemezo byo kureka ingeso mbi bakomeze Nyagasani bakomeze baha icyo bagusaba bumva isengesho ryabo hari ababyeyi baje gusaba minerivare kugeza ubu ntibarabona minerivare y'igihembwe cya kabiri baragusaba ngo bacire inzira Nyagasani bagurishije utwabo ntacyo basigaranye umva isengesho ryabo bishyurire abana amashuri hari abaje kugutura amadeni bafashe mu matsinda anyuranye barimo mu mashyirahamwe barayigurije none babuze ubwishyu bacira inzira bishyure bariho barakuririra muri aka kanya bariho bari kumutabaza ngo batabare Yesu barugarijwe bamerewe nabi niwe bahanze amaso hari abafite ideni rya banki abafite amadeni yo muri sako abafite ideni y'abantu banyuranye bagujije Yesu baragusaba guca inzira babona ubwishyu maze bishyure Yesu abo bose barakomeretse ku mutima abo bose bafite agahinda kanyuranye bagirira impuhwe Yesu bagirira impuhwe Yesu bagirira impuhwe Yesu hari ababyeyi baje gusabira abana bavukanye ubumuga bafite abana bavukanye ubumuga bunyuranye ubumuga bw'amaboko ubumuga bw'amaguru ubumuga bwo mu mutwe abana bavukanye ubuhumyi abana bavukanye ubupfamatwi hari ababyeyi baje gusabira abana bavukanye ubumuga bunyuranye Nyagasani Yesu mwiza ari we ari n'abana ari n'ababyeyi nta n'umwe wacumuye ubagirire impuhwe bakize abo bana bavukanye ubumuga kiza abo bana bavukanye ubumuga Imana ishimwe ubakize Yesu ubakize hari abasore n'inkumi bari hano harimo abaje kugusaba ngo bakomereze umuhamagaro wabo hari abaje kugutura urukundo bafitanye Nyagasani Yesu ubakomereze kuko ari we ukomeza bigakomera
hari abasore baje gusaba ubushobozi bwo kubaka ingo. Haleluya. Amen. Hindura abasore bazanywe n'uburara hano. Hari abaje bahomereye abakobwa. Nta kiza cyabazanye, ariko nabo bari imbere yawe. Nubwo baje mu burara, nubwo baje mu ngeso mbi, ariko Yesu bari hano. Vuga ijambo rikubahindure. Nabo ni abana bawe. Bahindure Nyagasani. Hindura ibisambo byaje kwiba hano. Bahindure Nyagasani. Vuga ijambo rya Nyagasani. Ubafatire hano bakize izo ngeso zabo. Harabugarijwe n'uburaya. Baje kugusaba ngo basohore mu buraya. Abakobwa bari hano bugarijwe n'uburaya. Bakize Nyagasani uburaya. Bongere baba abana bizihiwe kandi muzabaye kugera ku byishimo bategereje. Uri Yesu. Ntabwo urobanura. Wita ku bana bawe bose. Urabakunda. Ubagirira impuhwe. Nta n'umwe usigaye. Bagirira impuhwe Nyagasani. Hari abana batorongeye. Hari abafite ubusazi. Kiza ibisazi binyuranye. Kiza ibisazi binyuranye Nyagasani. Hari ibisazi bya karande. Hari ibisazi bituruka ku bikomere. Abantu bari ku miti y'ibisazi. Ijambo rimwe gusa bakire Nyagasani. Abenshi biterwa n'ibikomere. Sosiyete, umuryango ukabafata nk'abasaze, nk'abarwaye amashitani, ariko mu by'ukuri bituruka ku bikomere byo mu miryango, ubugiranabi bagiriwe, ubuhemu bagiriwe, byose byabateye ibikomere binyuranye. Kiza ibikomere bituruka ku bukene, bikize Nyagasani. Abatarya ngo bahage, ababura icyo bagaburira abana, abahinga bakarumbya, abo bose bari imbere yawe Nyagasani, ngo biteho kandi ubagirire impuhwe. Yesu, hari incike ziri hano zitagira abo zituma amazi, batabara ubaha amahoro Yesu. Kiza incike ziri hano. Abapfushije abana bari hano Yesu niwe bafite wenyine. Abapfakazi babuze abagabo bari hano Nyagasani, bugarijwe na byinshi. Ubakize Yesu. Yesu kwa neza. Yesu mwiza. Isengesho ry'abana bawe tugutuye imihamagaro inyuranye Yesu. Abafite umuhamagaro wo kuba Imana, abafite imihamagaro yo kubaka urugo, abo bose turabagutuye kuko uri Yesu. Uri Yesu. Uri Yesu. Yesu. Yesu mwana wa Dawudi, tugirire impuhwe. Yesu mwana wa Dawudi, tubabarire. Tubabarire Yesu. Tubabarire Yesu. Tubabarire, turi abanyabyaha. Tubabarire Nyagasani. Dusohore mu bibazo turimo. Dusohore mu mage turimo. Mwana wa Dawudi, tubabarire. Tugirire impuhwe nk'izo wagiriye Zakewusi, ukamukiza ibyagombaga kumurimbura, ukamukuraho ibyo yari atunze bitari ibye. Dukize Nyagasani. Dukize Nyagasani. Dukize Nyagasani. Dukize Nyagasani. Urakoze Yesu. Urakoze ibyo uri gukorera hano. Urakoze ibyo umaze kudukorera. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Tuguhaye amashyi n'impundu. Tuguhaye amashyi n'impundu. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Amen. Urakoze Yesu. Amen. Aleluya. Amen. Uhabwe impundu. Amen. Uhabwe impundu. Amen. Uhabwe impundu. Amen. Aleluya. Amen. Ukomerwa amashyi. Amen. Ukomerwa amashyi. Amen. Ukomerwa amashyi. Amen. Aleluya. Amen. Ushimwe Yesu. Amen. Ushimwe Yesu. Amen. Ushimwe Yesu. Amen.
Yezu amashyi n'impundu byinshi cyane. Urakoze Yezu, urakoze nukuri, wakoze byinshi aha hantu, ndetse no kuva ejo ku mugoroba bari hano, baraye hano, abo baramutse baza, hari byinshi wadukoreye. Tugushimiye amahoro menshi utanze mu bana bawe, tugushimiye kado yo gutangira umwaka utanze, amahoro, ingabire y'ibyishimo. Tugushimiye byinshi ukoreye aha hantu, turanezerewe, dufite byinshi twakubwira. Icyubahiro n'ikuzo ni ibyawe. Urakoze Yezu. Turashimira Yezu ibyiza dukoreye, turabihamiriza mu buhamya tugiye kwakira muri aka kanya. Ari abaraye babutanze niba ari ubwateguwe, ndetse n'abandi bumva ko ari cyo Yezu yakoze uyu munsi mu buzima bwabo. Twihuse, nta mpamvu yo kudashimira Imana ibyiza ihora itugirira, kandi ngo umwana udashima ntabwo yongerwa. Mureke rero dushimira Imana ibyo yadukoreye umwaka ushize hano ku ibanga ry'amahoro, ibyo yadukoreye uyu munsi. Twihute kubera ko amasaha yagiye.